ufite indwara yakuzonze yanze gukira, ucuruza uhomba, ugira inyatsi, urakunda ariko ntukundwe, buri mahirwe ubonye guca mu myanya y'intoki, uwo mwashakanye guca inyuma. Nibyo ufite ibibazo bitandukanye bituma ubuzima bwawe butagenda neza, ariko humura hari umutabazi, kuko muganga gakondo Misamvu buri kibazo ufite agifite ibisubizo birenze kimwe. Muganga Misamvu ni umuvuzi gakondo, akaba umuhanga cyane. Buri kibazo cyangwa se buri ndwara bimugeza imbere arabitegeka bikamwumvira. Uyu avura indwara zose zirimo ibisazi, amarozi, kubura urubyaro, indwara zo mu nda zose, kutajya mu mihango kw'abadamu, amakimbirane mu miryango, azingura abazingiwe ku nda n'ibindi. Muganga gakondo Misamvu kandi atanga umuti wo kuva ku nzoga n'itabi, umuti wo gucururizaho ku buryo abakiriya bahora batonze iwawe, umuti w'urukundo ku buryo ukunze nawe ahita gukunda, umuti wo kudacana inyuma ku bashakanye, umuti w'amahirwe, umuti ugufasha kubona ubutunzi bw'amafaranga cyangwa ubutaka. Atanga kandi uruhereko kuba abajura bazengereje. Ngwino kwa muganga gakondo, irizewe 100%. Muganga gakondo Misamvu akorera mu bihugu bitandukanye birimo u Rwanda, Uganda, Tanzania n'ahandi hafi ya hose muri Afurika. Ariko kandi aho waba uri hose ku isi imiti ikugeraho kuko akorana na DHL. Wizuyaza rero, muhamagare cyangwa umwandikire